ubu bwiru cyane bushingiye gutanga kinyuma no gusambana bakoresheje kibuno. Bikavugwa ko ni birebire ariko amakuru yose ndayafite. Kuvuga ngo hano umuntu bita Lorenzo arakleminga ko Rugaju amwita gisegeti akamwita wazarendo, hakazamo ibintu byo gutinganya hagati y'abanyamakuru. Ntabwo ngiye ndibuze kujya cyane mu byo kwitana amazina, ibingibi n'ikindi nacyo ni ikiganiro cyihariye, ariko nafashe umwanya wo kumenya exactly imva n'imvano y'ibi bintu n'ibyari. Ngiye message hano irahari, ngiye message yandikiwe uyu nguyu, munyumve neza cyane, uyu muntu wanditse nacukumbuye amakuru nsanga message iyi message muri kureba hano, iyi message yanditswe n'umuntu bita Steve akaba umushoferi. Uyu Steve wanditse iyi message niwe mutangabuhamya uvuga ko Rugaju yise cyangwa yita umunyamakuru mugenzi we gisegeti na wazarendo. Mvugira ngo Steve, muri kubireba hari hejuru ngirira izina ririho Steven. Mvugira ngo Steven, uyu mushoferi ngo niwe mutangabuhamya, niwe wazanye urugamba ahamya ko Rugaju yise umuntu bita Lorenzo gisegeti, muzarendo n'andi mazina nkayo. So ibi ngibi urukumva ni inkuru zikomatanyije, ariko tugiye kugarukaho muri iyi minsi. Byagenze gute? Aba banyamakuru barapfiki. Aba banyamakuru amakuru mfite nuko bose basabwe guceceka bigakurikiranwa na RMC. Ubwo tugeze ko RMC zabirangiza, ariko hari izindi n'ubundi bwiru. Ubu bwiru cyane bushingiye gutanga kinyuma no gusambana bakoresheje kibuno. Bikavugwa ko ni birebire ariko amakuru yose ndayafite. Nimwe mwazanye mu butinganyi, nanjye ndabizana. Ibintu narabuze ahantu mbihera, ngiye kubibonera ukuntu bizana. Rugaju Rugaju niwe wasteruye kese y'abatinganyi hamwe. Gode fadi ibintu biza binsanga hano niyicariye. Si mu mwazanye mu by'ubutinganyi, turagarura kese n'amajwi ya ntuza ya goregore ya nani ya Lorenzo, ariko kohereza Semuhungu namwoherereza agapipiki. Hari ukuri mutazi, ngewe ndibanda ku butinganyi kuko nibwo mfiteho amakuru. Hari abo nzi bahawe akazi kuko bababomoye ubuzutu, urumva. Hano ndazanamo kese z'abatandukanye n'abagore babo kubera gutanga kinyuma. Wowe wa mugabo we, hari abahawe akazi bitewe n'ubusa. Ibi ngibi ni birebire, iyi ni story ndende. Ibi bintu bigiye kubomora ibindi. Nimwe mwazanye mu butinganyi, nanjye ndabizana. Ibintu narabuze ahantu mbihera, ngiye kubibonera ukuntu bizana. Rugaju Rugaju niwe wasteruye kese y'abatinganyi hamwe. Gode fadi ibintu biza binsanga hano niyicariye. Si mu mwazanye mu by'ubutinganyi, bagarura kese n'amajwi ya ntuza ya goregore ya nani ya Lorenzo, ariko kohereza Semuhungu namwoherereza agapipiki. Ibyo bintu bikuraga Semuhungu nabyuke, Semuhungu byuka. Mbega inkuru iyi Valentine's Day igiye kuba umuriro, igiye kumunkandire kuri yego mutesi Scoville. Ibi birakurenze, ariko ni hagaragara evidence z'uko uyu nguyu yafashe Lorenzo akamwita wazarenda, akamwita interahamwe, babimuryoze. Ngiye sinjya mfata side. Rugaju bamuhane niba asangiye ibintu nteramwise wazarendo, agafata umuntu akamuha title y'abicanyi. Ibi ngibi Rugaju bamuhe bene wabo. Ariko rero Lorenzo, niba nawe waragize gutya ukareba umwana w'umunyamurenge w'umuyumbe wa ibyo titwobyemera, titwobikunda. Iyo ni ishano, ta mwana w'umurenge woguha iki. Ndahumiwe nk'ibyo. Ariko noneho Rogani akabuno kawe karacyafunze.
nzigwana garuka hano wa garuka n'ibintu no bivuga njenyine ibi nkeneye umwana w'umuyumbi ayi ndahumiwe iyi nkuru ntabwo nayikorera kuri Twitter kuri TikTok reka ndayikorera kuri Twitter reka mukanya buke mu nsenge buke iminota ntabwo iri kugenda ntabwo ndi buryame arabanza babihereza gore abirekura mbere y'ikipe nyuma ikipe irabirekura byabanjwe kurekurwa na gore none se niba hakana ko atashakaga kwirukanisha Ngabo gore yakuyeho itangazo ry'ikipe ari postinga mbere yuko Ngabo ari posta mbere yuko ikipe iri postinga aho tubiganireho ubu tugeze saa 12:45 reka ntanga urugero nde ku ikintu cya Rayon Sport itangazo rya Rayon Sport ndirekuye harirekura mbere harirekura saa 11:45 ureye ikaritanga saa moya haryo ubwo iryo tangazo ryangezeho gute ko ntari muri Rayon ko ndakora muri communication ya Rayon ryanjeho gute itangazo ryanditse apana kuvuga ngo zandane ngo hari amakuru ndi kumva avuga ko oya ngo mfite itangazo rya Rayon ndirekuye saa 12:45 hano kuri page yanjye noneho Rayon irirekuye nyuma y'iminota 5 yego ngo nari postinze mbere y'ikipe so rero gore ni kuri yameze nge twarabanye ndamuzi nta gishya nyine urumva ariko agira utuntu buriya twudusazi yari isaza gacumba iyo umukanzano gatoya ajya mu mwanya we nabwo ngo ni bya bishyimbo bizamurwa n'amazi kwakunda amazi aba ari kubira akazamukana n'ibishyimbo umuriro uri gutwika munsi iyo bya bishyimbo bimanutse bita bituza noneho aho gore abera umuntu umuswa cyane agahita uvuga ngo bahakinze Twitter ngo ariko reka sibeho ibintu bisura sibi ibintu gute kandi baguhakinze iyo page bayihakinze none se wayaccessinga gute bayihakinze ikintu baguhakinze reka tuvuge bamuhakinze ubwo bantwaye page yanjye ntabwo mfite ukuntu na accessinga bisiko na kuntu na accessinga biraza kugenda gute none se ubwo ni gute nasiba ibintu biri kuri page yanjye kandi bayihakinze ibyo rero gore akora ni ibintu by'amafuti biranga ariko ni umuntu nzi ni umuntu nzi neza nta gishya nta gishya gusa nyine turiya dukino arabizi niyo mpamvu uri ibintu byose yisazamo agira ahantu agarukira yari isaza akavuga ngo banyisibi bakwisibiye hese wagiye kubiregera se niba wumva wariswe wo muntu yakwita ibintu temera ntujye kubiregera ajya kurega genda urege uvuge ati ngiye umuntu yari amarabitse yanyisibi genda urege si ibyo bintu rero ahubwo tuvuze dushatse kuvuga ibya gore neza nibwo byaba ari ikibazo tubireka tubishaka gusa kugira ngo turamureka ariko nakomeza buri ibintu byinshi tubikorera kubaha institution dukorera abayobozi batuyobora mu bintu byinshi bitandukanye ukavuga uti ko yuko hari icyubahiro mbagomba bo nkabo reka mbyihorere ukagira ibintu tuzamo nyine ariko nyine urumva yabaze ahita nge ntabwo nizahita abantu mwiza yahita baguhakinze wako accessing account yawe musobanurire baguhakinze wako accessing account bahakinze yawe ntabwo mbizi mumbwire ntabwo bavuga ngo ngo bampakinze ngo bashyizeho ibintu nkuko najya kubona nkabona hari nk'ikintu kuri page yanjye ntazi iyo cyaturutse harya bampakinze hari ikintu ntashyizeho donc bampakinze bagishyiraho harya ubwo nagikuraho so rero kwa ariko turi abakristo ari ibintu nyine ureka
ariko ikiza nuko atari njye nyine ni ibintu bimaze kuba nyine n'abantu bagenda bagatuka BNB kugeza ubwo Kastari yihanangiriza kuri mikro, Kastari amara kwihanangiriza akisabisha imbabazi ngo tuzategure match ya gishuti, bikava mu nzira bakataka Jarike bakamuvaho bakajya kuri Ngabo, bakamuvaho bakajya kuri Leonidas, bakamuvaho bakavuga Mutangazaje, bakajya kuri Faustin. Mbese nyine ayewe umva no kumira twarumiwe nyine, ariko ntabwo ari ngombwa yuko nk'umuntu w'umukristo hari ibintu ureba nyine ukabireka. Iyo bikabije ushobora kugira ikintu gito bivugaho kugira ngo bive mu nzira, ariko Goregore n'uriya Goregore ni umuntu ngenzi, na Goregore ni umuntu nafashe nta ari aho nta kintu afite, nta muntu muzi, ari dusabira akazi mu bayobozi araza arirukanwa, abantu basaba imbabazi aragaruka, abantu bajyana muri za kampani zamamaza bashyiramo arongera kora ibyo yagiye akora kuri ba ministre, ibyo yagize byose muri biriya nyine bituma mwita Goregore, biriya byo byabo by'inyuma babamo bakoresha inyuma, bakora ibyo bakora nyine byose nuko none uwo Goregore ntaso ntago wabijyamo cyane, uhitamo nyine ku akabije. Njye manateguje arabizi, I will disclose everything, I will disclose everything, I will disclose everything, guhera ku bwa mbere ava aho yavuye ku kazi kugera bwa kabiri hava icyabaye, mfungwa ibyo yanditse mwarabibonye, yarazi ko nzaheramo ndagaruka, arakomeza ndihanangiriza, ndasaba ndavuga please stop, ntuma w'abantu bakorana ndababwira sinshaka ibyo bintu, urumva. So ari ukuntu rero umuntu agenda ukabona yakabije, rimwe ukaba wamusubiza kugira ngo tuze. Goregoresha ni nk'umubu nyine, urabona wa mubu cyangwa isazi ugira gutya na Goregore rero buriya kugira ngo anumve biragoye nyine ni umuntu ugoye tu uramwihorera nyine, sometimes bisaba kumureka nyine, bisaba kumureka ariko oya Skylord yavuze ati Rugaju, it's the first I see you, I'm seeing you annoying. Ntabwo ari cyo kuba annoyed nyine, urumva hari ibintu byinshi ubona nyine ukabona ariko buriya nanone ukuntu ibintu biteye, iyo ibintu bisakuje nibwo bikemuka, urumva. Ndatekereza ko wenda n'ubutaha n'ubundi bizagenda bigabanuka. Akomeza nyine kubikora, tuzidefanda kuko hagushaka kwemera ko umuntu ajyaho bikaba ibibazo bingana uko bimeze, ariko nyine reka tubireke. Ari abantu nyine ubaho umva ari ikibazo kabisa, ntabwo nagira umwanya wo kujya guta umwanya kuri Goregore, umva ndi busy cyane ku buryo abanzi nka ba Karikeza nari mubonye online n'abandi ba Petit Frere banjye, nkaba ndi n'umusofu Mihemba, ndi no mu bantu bari muri staff ya Sof, nari mbyibagiye, nkaba ndi no muri Gorilla ariho ndi gukora stage. Guys, mwese muza amasaha 24 ukuntu twese tubana make, twese ni waba ukora akazi kamwe kugira ngo bashe kuvuga ngo
nkoze akazi, nkoze siporo, suye inshuti banye muremure, ngira ngo abenshi turabihuje. Hejuru izo nshingano zose nkora ntagira umunsi n'umwe wo kuruhuka, guhera kwa mbere kugera ku cyumweru, buri munsi sinjya ndyama mbere ya saa 7 z'ijoro, nta nubwo nyambyuka mbere ya nyuma ntabwo nyengeza saa moya nkiryamye, ngo guhera saa 7 kugera saa moya niyo masaha nshobora kubona yo kuruhuka. Andi masaha yose guhera saa moya z'igitondo mba nangiye gutegura amakuru y'ibyo ngomba gukora. Nkabikora umva umutwe ugiye kumeneka. Igihe mbirangirije niba ari Fortebet murabizi ibintu dukora bya ifuru na ba Irene, niba ari ibi bya igihe biriya biganiro dukora na Faustin, nkagenda nkajya kubikora. Urumva nango niba uyu munsi kwa mbere nakoze wende bya Forte, kwa kabiri ngakora ibya Action, kwa gatatu ngakora ibya igihe, kwa kane nkaba mfite nka match muri Kigali Universe. Urumva uwo mwanya simba nkufite kabisa. Suko nshaka kwigira mwiza, ako kimwe mu bintu bikomeye kurusha ibindi bibi kuri gore nuko niyo umufasha ukuboko ukamufasha akantu agira ishyari ryinshi rimutera kumva ko yakagize ibisumbi byawe, kandi umugisha ntabwo ari ikintu kigurwa. Niba umuntu nkanga bari gukora ibintu bye neza, ntabwo urwanira kuvuga ngo bamukureho kugira ngo bikene, ntacyo bimaze. Ubikoresha ikizi nese ubikora neza kumurusha. Buriya rero iyo umuntu yifite mu mwuka wa rebellion, umwuka wo kugumuka muri we, umwuka w'ishyari, umwuka wo kurwanira iby'abandi, umwuka wo guhirimbanira iby'abandi, Imana imucisha bugufi. Niyo mpamvu mubona ari kuri yameze nyine, niyo mpamvu mubona ahantu hose babirukana nitushe, buri mwaka nitushe, buri kanya nitushe. Nuko mentally ntunyurwa ngo ushime Imana kubyo yaguhaye, noneho uyisaba ibindi. Sibyo, ariko utifuje kugirira nabi mugenzi wawe. Muri kampani dukorana zose hari zo namujyanyemo, hari n'izindi akoramo yagiyemo nyuma, hari zo namujyanye. Ariko simbivuga kugira ngo wenda bumve ko hari icyo namukoreye kidasanzwe, kuko nanjye hari aho nagiye hari umuntu wanjyanyeyo. Akitanyurwa ugahora ushaka uhirimbanira ngo amafaranga yembwa ngo ni menshi, ngo ntabwo yafatewe muri reyo. Ako abantu bagiye bareka kwikira, ahembwa ngahe? Buriya ahembwa ngahe? Akora ahantu hangahe se? Ayabona tutazi nangahe se? Amafaranga ntagaragara. Nuko twihangana abantu nyine bakarenzaho. Tuba tugeze mu myaka mikuru, abantu bari gushaka kubaka imiryango, abantu barahuze. Ariko Satani mu ijuru Imana ijya kwirukana nta kindi yayihoye. Imana ijya kwirukana Satani yayihoye umwuka wa rebellion. Satani Imana yari ifashe iyiha amajwi
atangaje. Satani bajya bavuga ko kiriya kintu cyitwa icyubahiro cy'Imana mu ijuru, ngo abamarayika bizima bine, abaserafi, abakerubi bose iyo bamaraga ngo guha Imana icyubahiro, ikamba Satani icyo gihe akiri umumarayika uruta abandi niwe wafataga iryo kamba ngo akarishyikiriza Imana, ikamba ryamaze gusingizwa nyine no guhabwa icyubahiro, ko baba uwera urera urera uwera urera urera. Icyo cyubahiro cy'Imana mu mwuzuro wacyo ni Satani ngo yagishyikirizaga Imana. Ndumva ari, niba narabyumvishe neza, ni Apostle Gitwaza, numva narabyumviyeho. Bukeye mu gitondo Satani yumva ikeneye icyubahiro nk'icy'Imana. Noneho Satani yiga kumvisha abandi bamarayika uburyo bakwiye kwakira ko nawe ari umuntu ukomeye, noneho bakamuyoboka, nabo bakagira ubundi bwami bwabo. Byarangiye Satani yirukanwe mu ijuru n'igice cy'abamarayika bamushyigikiye, ari bo abadayimoni ubu birukanwa mu ijuru, baragenda bajya kuzimu. Buriya Imana ni guteza imbere ukagira amahirwe ukabona ari akantu ubonye, ntukifuze ko mugenzi wawe atakaza icyo yari afite kugira ngo ubone ikindi. Icyo gihe uburemye ibintu bitatu. Icya mbere ni umwuka wa rebellion, ni umwuka wo guhangana n'iby'Imana. Uravuga uti ati nawe ni woroshye ijya wibuka inama Rugimana yakugiriye. Yarayingiriye, ariko Rugimana ni inshuti yanjye, noze ko ari inshuti yanjye. Rugimana twarashwanye, ntago nabyibagiwe, twarashwanye, ariko ubu turakorana. Ubu ni inshuti yanjye. Yego, ujya se ngo simbizi. Utwo ni utuntu ushobora kuvuga kugira ngo disturbing, ntabwo disturbing.